Graphic Dreams, ndagira ngo nongere nshimire mwe mwese mukomeje gukurikirana aya masomo kuri Graphic Dreams. Uyu munsi nifuje kubategurira kubaha irindi somo ryiza cyane rijyanye n'igice cya background, uburyo ushobora gukora background wifashishije icyo bita gradient tool. Ni uburyo ukoramo ishusho background yawe cyangwa se ishusho yawe ukayikora igenda amabara asa nkaho azimira yinjiranamo. Nibyo ngiye kugenda mbereka mu kanya. Ntiwibagirwe ko ukeneye gukomeza gukurikirana n'ibindi birushijeho, wakomeza ukadusanga kuri YouTube, aho ushobora kwandika muri search Graphic Dreams, warangiza ukemeza ukabasha gukurikirana n'andi masomo tugenda dukomeza kubagezaho. Uyu munsi reka dutangirire hano, tukajya kuri file. Sorry gatoya, ndi kubona hano hari ibindi bintu byari birimo bigifunguka, ariko nabyo bigiye guhita bivamo ngo dukomeze. Okay, hano tugiye gutangira. Uraza hano kuri file ukande new, hano uraza uhindure, urabona ko harimo inches, ushyiremo centimeter. Hano hejuru nkuko twabibonye ugomba kubanza ukandikamo izina rya proje yawe. Reka tuyite gradient noneho hano ushobora kuza ugashyiramo ingero ushaka gukoreramo ifoto yawe, ishusho yawe. Tubare mu rugero, ushobora kuyiha 50, hano ukayiha 30. Nongere mbibutse, iyo ugiye gukoresha, iyo uri bukoreshe zino mashine ntoya zitari ama large format, ukoresha RGB. Iyo atari iyo ugiye guprinting uri wishyire kuri banner cyangwa se amastika, ushyiramo CMYK, ukaza hano muri CMYK ugashyiramo CMYK. Ariko uyu munsi reka dukoreshe RGB. Iyo umaze gushyiramo size zawe ugiye gukoreraho, uhita ukanda OK. Urabibona hano ko imaze gufunguka. Iyo twita gradient tool ni iyi ngiyi, dufitemo hano gradient tool, tukagiramo paint bucket tool, tukagiramo na 3D material drop tool. Ni ukuvuga ngo uyu munsi turaza kwiga kuri iyi ngiyi yonyine gusa, iyi ngiyi yitwa gradient tool. Iyo ugeze hano ukanda ibumoso bwawe kuri suri, wamara gukanda ibumoso bwawe kuri suri, ukazamuka ukaza hano hejuru uri kubonamo iri bara, ugakanda hano. Ushobora kubonamo hari amabara atandukanye, ushobora guhitamo iryo ushaka. Ariko akantu k'ingenzi ushaka ko twiga ahantu, ugomba kwitondera kugira ngo uzajye ubasha gukoresha neza ino gradient nk'uko ngiye kubikwereka. Akantu k'ingenzi ugomba kumenya karimo n'ibanga, uraza hano kuri iri bara rya kabiri ugakandaho ibumoso bwawe, kitwa foreground to transparency.
ni ukuvuga ngo haba hari igihande kimwe gishobora kuba kirimo ibara, ikindi nta kintu kiriho, harimo ubusa. Uraza kubisobanukirwa neza, ndaza kugenda mbikwereka. Ni ukuvuga ngo urakanda ibumoso bwawe kuri suri, ugakanda kuri iri bara rya kabiri riri hano, ugakanda. Wamara gukandaho, turabona hano hejuru dufiteho uburyo bugiye butandukanye ushobora guhinduramo iriya background yawe iri inyuma. Urayibona hano, dufiteho utuntu tugera muri dutanu, tuba tuntu twose ko tugera muri dutanu, ako ukiritseho kose ugakoramo hano hasi gutya, ubasha kubona impinduka. Reka dusubire inyuma, niba mubyibuka neza, ni control kuri Photoshop, ukoresha control alt z ugasubira inyuma. Ni ukuvuga ngo ushobora kuza ugahindura ibara ryawe hano, ugakanda hano ku hari iri bara, ugahindura ugafata ibara wumva ukeneye gukoresha. Haba harimo amabara menshi, ndakwereka nkoreshe ubururu. Urabona ko ibara ryanjye ry'ubururu rigiyemo hariya, iriya niyo twita background. Ushobora gukora background muri ubu buryo, warangiza ukaza ugashyiraho ifoto yawe, ugaterekaho ifoto, ushobora kuyihuza n'ikintu cyose ushaka kuyishyiraho. Ariko background biba bishatse kuvuga kiriya gice cy'inyuma y'ifoto, ushobora gufata ifoto ukayiterekaho hano wamaze kuyikata. Muri bwa buryo naberetse uburyo ukata ifoto yawe, ushobora guhituza ukayiterura ukayijugunya hano, nayo ikaza iri kuri no background yawe. Turakora control na alt na z, turakora handitse control na handitse alt, dukande kuri za aka ngaka twari turi gukoresha, ni aka ka mbere, ni aka ka mbere aka twari turi gukoresha. Tuje ku ka kabiri, twakuza hano ugahindura ibara, ufata irindi bara wumva ukeneye. Ubwo uburyo uhitamo ibara, ugana kano kabiri ukagenda ukanda uyu mutwe wawe kuri sikuri, uhitamo ibara wumva ushaka bitewe n'ibara ushaka gukoresha, cyangwa se ukazamura cyangwa ukamanura bitewe niba ushaka kwinjiramo gukoresha. Urabona hano tugeze ku mutuku, bimaze kurihitamo uraza ugakanda hano kuri OK. Hari ikindi kintu nanone, irindi banga nakwibira, ushobora kuba utazi gukoresha amabara neza, ushobora kwifashisha interineti, ukaba wajya kuri interineti ugashyiramo icyo ukandikamo ngo color code. Color code ni ijambo rivugika mu Cyongereza, ariko color ryandikwa nko muri ubu buryo. Code wandika cya na O na D na E, color code. Hano ushobora kugenda ukareba ayo mibare baba bakweretse n'inyuguti, ukaza ukabishyiramo hano ukabona ryawe ushaka gukoresha. Nko mu gihe hari akazi ugiye gukora kandi ukeneye ibara runaka, ushobora kuba utarizi kurihitamo neza, ariko ushobora kwifashisha na interineti ukajya muri Google ukandikamo color code, bahita baguha code ukaza ukaba wayandikamo hano, warangiza ugahitamo ibara ryawe rigahita rizamo, ugahita ukanda OK. Tugeze kuri nk'uko mwabibonye, tugeze kuri aka ka kabiri, aka ngako kuwukora ushobora kuza ugakanda ibumoso bwawe ugakomeza, warangiza ugatembereza suri, warangiza ukarekura. Ni ukuvuga ngo ukanda ibumoso bwawe bwa suri ugakomeza, warangiza ukanyeganyeza suri umanuka ujya hasi cyangwa ibumoso cyangwa uzamuka, warangiza ukamanura gutya suri yawe, warangiza ukarekura. Ni ukuvuga ngo utu tuntu iyo ukoze y'urugendo rutoya haza akantu gato, yuko iyo utembereye cyane gutyo ukamanuka ukagenda ahantu hanini gutyo uri gutembereza ugifashe ukarekura, kaza ari ikizeru kinini. Nk'uko mubibona gradient icyo bishatse gusobanura, bishatse kuvuga ko
ibara rishobora kugenda ryinjira mu rindi. Urabona ko umweru uri kwinjira mu mutuku n'umutuku ukinjira mu mweru. Ushobora kuza ugahindura ibara ryawe hano, ugafata n'irindi bara ukoresheje ikaramu konyine, ukaba wakora background yawe ifite amabara avangavanze, ukabona ni ibintu byiza biryoheye ijisho. Ushobora kugaruka ugahindura ibara ryawe hano, ugashyiramo umuhondo. Urabibona ko hano tugiye gushyiramo umuhondo, urabona ko n'umuhondo wagiyemo. Ni muri ubwo buryo ushobora gufata akantu, uhitamo akantu kamwe hano, warangiza ukagakoreshamo hano uko uri gutunganya background yawe. Ubu isigaye niho ushobora gukora umwitozo, ukagenda ugakoresha tuya twose tuno twose uko tugifite hano hejuru, ukagenda ureba icyo kamaze. Ni ukuvuga ngo hano urabona ko nimba nje nkafata nkahita kandi nkazamanura hano gakeya, urabona ko hacitse umurongo w'umuhondo. Ushobora kuza nkahindura nkafata hano nkashyira mu murongo w'umukara, nkamanura gakeya nkarekura. Urabona ko hajeho umurongo w'umukara. Nk'uko rero iyo ushaka kubihuza n'ifoto yawe, hano dufite ifoto. Tubare iyi foto urashaka kuyihuza n'iriya background, cyangwa se tubare ko iyi foto yawe wamaze gukata. Urayiterura, urayifata, ukanda ubusogaye kuri suri igakomeza, warangiza ukanyeganyeza suri yawe. Nababwiye ko hano hejuru buri kintu cyose gifunguye urakibona. Dufite hano tukagira na hano. Hano buri foto wafunguye cyangwa se buri background ifunguye uyisanga hano. Niba ufunguye amafoto menshi uzabona yipanze ku murongo wakomeza hano hirya. Ni ukuvuga ngo sindarekura. Kuvuga ngo nafashe ndakomeza ndangije njyana suri yanjye ndayitengereza nza hano hejuru ndategereza, ndangije gutegereza ndamanuka nza hano hasi nyitungamo, maze kuyitungamo ndarekura. Urabona ko nimba ari foto ushaka gushyiramo hano ushobora kuza ukayishyira muri background yawe wakoze. Warangiza ushobora gukanda Alt, urabona ko aka kantu dufite hano kari gutembera hano kahise kikubamo utuntu tubiri. Biba bishatse kuvuga ko ugiye gukora kopi y'aka kantu, wakanze kuri Alt. Ubwo urakanda kuri Alt nurangiza ufate kuri suri yawe ibumoso, ukande ukomeze, nurangiza unyeganyeze suri ujyane ku ruhande. Nibwo buryo wongeye ukande kuri Art. Urareba ku matushe ahantu handitse Art, Art, Art. Urakanda ahantu handitse Art. Nubona kari akantu kamaze kubamo tubiri, uze ujye kuri ya foto, ukande ibumoso bwawe kuri suri, nurangiza unyeganyeze suri yawe ujye ku ruhande. Ndakeka turi kumvikana aho ngaho. Urakanda Art ku matushe yawe, urabona ahantu handitse ngo Art hasi ku matushe yawe. Nurangiza numara gukanda ukabona iyi move tool, ni iyi ngiyi turi gukoresha. Iyi ngiyi nubona imaze kubamo utuntu tubiri, nurangiza ukande ibumoso kuri suri yawe ukomeze, nurangiza unyeganyeze suri yawe ujya ibumoso utararekura. Urabona ko tutabasha gukoramo background. Iki ni igice cya background wifashishije gradient tool. Ikindi urabona aha ngaha muri layer, ufite hano layer na channel, ariko turakoresha layers. Buri kantu kose kuko hariya uragenda ukabona naka naka. Kugira ngo ubirebe neza ushobora gukanda hano ku jisho ukamenya ko kuko nakusubizamo, kandi kuri iri jisho ukamenya ko nakusubizamo, ukanda kuri iri jisho ukamenya akukuramo nako usubizamo. Urabibona ako udashaka ukaba ushobora kavamo
cyangwa se kugasubizamo. Iyo hasi nayo ni ya background yacu, ushatse kuba kuyikuramo cyangwa se ukayisubizamo, biterwa n'icyo ushaka gukora. Iki ni igice gito cyane ku bijyanye na background, ariko ushobora kuba wimenyereza gukoresha ubu buryo bwa gradient tool. Hanyuma n'ubutaha nzagenda mbereka n'ubundi buryo wakoresha ugategura background yawe bitewe n'uburyo ukeneye kuyikoramo. Ni ukuvuga ngo akandi kantu k'ibanga utagomba kwibagirwa kugira ngo buri kantu wagiye ukora hano uze kubasha guhita ugahitamo, cyangwa buri shusho iri hano uze guhita uhitamo byihuse biri automatic, uza hano hejuru ugakora kuri auto select, warangiza ukaza hano handitse show transform control, ugakandaho ugashyiraho kano kantu kemeza ko wahisemo. Noneho ubu aho tugeze aha ushobora gufata buri shusho yose iri hano, warangiza ukagenda uzipanga uko ubishaka, ukagenda uzipanga uko ubishaka ishusho zawe washyizemo hano. Ashobora kuba ari amafoto y'umuryango, ashobora kuba ari andi mashusho agiye atandukanye ushobora gupanga, niyo wayapanga muri buno buryo ukanyuzamo hano byagaragara neza cyane. Ubu ngubu hano ushobora no kuyahitamo yose ukayongerera inshuro imwe, urabona hano ko ushobora kuyongerera inshuro imwe ukanda hano mu mpande. Ndabikwereka neza, ndongera mbisubiremo kugira ngo ubone ukuntu mbigenje. Urabibona ko hano mbashije kuyongera ya mafoto yanjye agiyemo hariya. Nanabishatse nshobora kuyaterura icyarimwe nayo nkayongeramo akabamo menshi. Urabona ko mbashije kuyagiramo menshi. Ni ukuvuga ngo ikintu ukora iyo ushaka kuyafatira icyarimwe, ukanda kuri matushe yawe, urabona ahantu handitse shift, urayikanda ukanda kuri shift, warangiza ukagenda ukanda ibumoso kuri suri yawe, kuri uhitamo buri shusho ushaka ugakanda ibumoso kuri suri yawe ugakanda. Ibi byose ubikora ugifashe handi nakubwiye kuri shift. Noneho urabona ko izo mfashe hano mbashije kuzinyeganyeza ziragenda. Ikindi urareba hano kuri ino nguni ahantu handitse opacity, no guhitamo nk'aya mashusho ari aha ngaha nahisemo ari ane, warangiza ukaza hano kuri opacity ugakanda hano, warangiza ugatembereza ugafata ibumoso bwawe kuri siri ukamanura. Urabona ko ya mashusho yacu ari kugenda yinjiramo aburiramo imbere. Iyo ugeze aho ubona ushaka ko bigaragara gutyo urabikuraho ukabisevinga, warangiza ukeneye gusevinga background yawe wakoze ugakanda hano kuri file, nurangiza uze hano kuri save as, uhitemo hano dufite file name ni rya zina twanditse mbere tugitangira harimo gradient. Noneho uze hano kuri save as type, ni ubwoko bw'ishusho ugiye gusevinga. Ubwoko bw'ishusho hano harimo ubwoko bwinshi bw'amashusho, ariko biterwa n'ishusho ukeneye. Twebwe ishusho dukeneye muri aka kanya ni JPEG, bishatse gusobanura ko ari ifoto isanzwe ushobora gushyira muri telefone cyangwa ukayishyira n'ahandi hose ifoto isanzwe. Urahitamo JPG gutya, nurangiza ufitemo aho uri buyibike, urayitembereza aka kantu, waza hano ku madiske. Hano ushobora kuba hariho flash iriho hano, uyibona hano munsi, iba yanditseho removable cyangwa iriho izina ryayo. Hano iyo dufite local disk, izi ni ziba ziri muri mashini. Noneho hano reka mpitemo kuri desktop, nindangiza mpite nkanda kuri save. Biba bishatse kuvuga ko ugiye kubika. Iyo ukanze save uba ugiye kubika.
aha ngaha hari high quality, hakaba medium, hakaba na maximum. Hano ushobora gukoresha high quality uzamura hano kuri 12, hano kuri 12 ushobora gushyiraho kugira ngo ishusho yawe ize kuza ifite karite inaremereye. Ubwo hano iyo bimaze kwemeza uhita ukora OK. Hano nk'uko mubibona hano hasi uhita ubibona ko iri no iranabika ya foto yawe iyibika kuri desktop. Desktop nk'uko nabibabwiye, desktop ni hano. Hano niho kuri desktop. Niba uri gukoresha mashini wisemo desktop, wisemo hariya. Hano dufite uburyo ushobora kuzamo porogaramu yawe ikaba ntoya cyangwa se ukayigira nini ikuzura muri tanga. Ukanda hano, ugakanda hano. Aka ngaka kanditseho minimize, minimizinga ukayimanura ihita iza hano hasi. Iyo ukeneye kuyizamura urabona ugakanda hano ikongera ikagaruka. Hano handitse PS. Waba bishatse kuvuga Photoshop. Nk'uko mubibona ndayimanura. Background tumaze gukora yitwa gradient, twifashishije gradient ngiyi. Murabibona hano ko yamaze gufunguka. Hano ushobora kuyifungura ukayitegereza ya background twakoze. Urabibona ko ya background twakoze yamaze kuza hano. Ubungubu yatunganye. Niba ari amafoto washyizeho ushobora kuyashyiraho ukayapanga mu buryo wumva ushaka. Nanone biterwa n'ubugeni wifitemo, uburyo ubasha guteguramo ibintu. Byose bituruka muri wowe n'uburyo ubibona n'uburyo ufite n'urwego rw'ubugeni ufite muri wowe. Nibwo utegurira ikintu muhariye kikaza gisa neza. Ushobora kuba ubizi n'ahariyo uhazi, ariko kubera ko utazi kubivumbura ngo uvumbure kuba wakora ikintu gisa neza kigaragara neza buri muntu, ntubashe kubibyaza umusaruro. Bisaba rero kugira ngo ukomeze kubyimenyereza. Nimba nkweretse akantu ukomeze ugasubiremo kugira ngo uzajye ukabyaza umusaruro, kandi ukore n'ibintu bisa neza bigaragara buri wese neza. Reka tube tugarukiye hano. Nagira nongere mbibutse, ukeneye kubona aya masomo urajya kuri YouTube wandikemo muri search graphic dreams, nurangiza ukore entre cyangwa se wemeze. Numara kwemeza urakurikirana amasomo yose tuba twabateguriye, uzayasanga kuri Graphic Dreams. Murakoze gukurikirana iri somo. Naho ubutaha nzajya ngenda mbereka n'udushya kuri Photoshop, udushya kuri Illustrator, udushya kuri Adobe Premiere, Adobe After Effects, hamwe n'izindi programme nyinshi nzagenda mbereka. Kandi ndacyari no kubategurira ibindi bintu ushobora kubasusurutsa, ku buryo uzajya ukurikira ibintu bijyanye n'ubugeni bitandukanye muri Graphic Dreams. Naho ubutaha.